Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana nkuko bisanzwe uyu mwanya turawukunda kandi mwagize neza kuza mu materaniro Imana ibahe umugisha n'iby'igiciro n'iby'igikundiro mu maso y'Imana guterana mu nzu yayo duhuje umutima guterana dushaka Imana Imana ni nziza yaravuze ngo abanshaka umwete bazambona ni mwubwo buryo rero tuba turi mu nzu y'Imana tuba twaje gushaka Imana kandi mu byukuri yo dushaka Imana turayibona ibifatika birahari ubyo tubona mu Imana burahari ngira ngo amashimwe aba yabisobanuye iby'Imana ikora ni byiza iby'Imana ikora ni byinshi niyo mpamvu kuba mu nzu yayo bitunezeza mwakoze kuza rero tujye kumva ijambo ry'Imana ntabwo turi butinde ariko mbere yuko tujyaho Imana yatuyoboye kumva reka tubanze dusenge Mana turagushima ko uturinda turagushima ko wadushoboje kuza mu nzu yawe turagushima Mana ko uri mu ruhande rwacu turagushima ko imigambi yawe ari myiza kuri twe turagushima ko igihe cyose udutegurira ibyiza wakoze rero kuzana mu nzu yawe Mana twagiranye ibihe byiza wa Mana we turanezerewe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe imitima yacu ice bugufi yumva icyo uvuga nitwumva ijwi ryawe mwami nitwinangira imitima ahubwo twumvire uko nibyo ushaka ngwino ubane natwe rero mu ijambo ryawe reka uvuge natwe twumve kandi ni ukuri izina ryawe rishobora guhabwa icyubahiro byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana rero ry'uyu munsi Imana yashyize ku mutima turarisoma mu mubwiriza igice ni cya 11 tugiye gusoma duhereye ku murongo wa mbere tugende tugeze ku murongo wa 10 umubwiriza igice cya 11 uyu mubwiriza ni Salomo Salomo muramuzi ni umuhungu wa Dawidi niwe wimye ingoma asimbura se Dawidi hanyuma icyo tumuziho cyane ni uko akimara kugera ku ngoma yarakiri muto yasabye Imana ubwenge Imana iranyurwa Imana iravuga ati ubwo nsabye ubwenge ndaguha n'ibindi udasabye kubera ko usabye neza ntabwo usabye ubutunzi ntusabye icyubahiro ntusabye ko abanzi bawe bapfa ahubwo usabye ubwenge bwo kuyobora ubwoko bwanjye neza Imana iranyurwa Iyi Imana dusenga iginyurwa iyo duhagaze neza iranyurwa iyo duhagaze neza muri yo iranyurwa Salomo nawe yabihagazemo neza asaba Imana ubwenge Imana irabumuha kandi maze kumuha ubwenge abukoresha neza Salomo yakoresheje ubwenge Imana yamuhaye neza ayobora neza ubwoko bw'Imana arabwigisha abigisha amagambo y'ubwenge aringaniza imigani myinshi Salomo yari afite ubwenge bw'Imana agahugura abantu mu byiciro akamenya uko ahugura urubyiruko mu busore bwabo akamenya uko ahugura abasaza mu busaza bwabo amenya ukuntu ahugura ababyeyi amenya ukuntu ahugura abashakanye amenya Salomo yari afite ubwenge yahawe n'Imana rero hano umubwiriza nawe niwe wahanditse nawe ari kuvuga nyine iby'ubwenge byubaka abantu Imana idufashe cyane aha rero tugiye gusoma kuri 11 mu mubwiriza umutwe w'amagambo haranditse ngo kora ibyiza ugifite uburyo reka tuhasome izina rya Yesu nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kuko igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi ubigabanye 7 ndetse n'8 kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo iyo ibicu byuzuwemo n'imvura biyisandaza ku isi
kandi igiti iyo kiguye cyerekeye ikusi cyangwa ikasikasi aho kiguye niho kiguma. Uhora yitegereza umuyaga ntabiba, kandi uhora areba ibicu ntasarura. Uko utari inzira y'umuyaga iyo ari yo cyangwa amagufa cyangwa uko amagufa akurira mu nda y'utwite, niko utazi imirimo y'Imana ikora byose. Mu gitondo ujye ubiba imbuto zawe, kandi nimugoroba ntukaruhure ukuboko kwawe, kuko utazi ikizera ari iki cyangwa kiriya, cyangwa yuko byombi bizahwanya kuba byiza. Nukuri umucyo uranezeza, kandi kureba izuba bishimisha amaso. Nukuri umuntu narama imyaka myinshi akwiriye kuyinezerwamo yose, ariko ntakibagirwe iminsi y'umwijima kuko izaba myinshi. Ibibaho byose ni ubusa. Wa musore we, ushimire ubusore bwawe n'umutima wawe, ukunezeze mu minsi y'ubuto bwawe, kandi ujye ugenda mu nzira umutima wawe ushaka no mu mucyo wo mu maso yawe, ariko menya yuko ibyo byose bizatuma Imana igushyira mu rubanza. Nuko rero ikura umubabaro mu mutima wawe, kandi utandukanye umubiri wawe n'ibibi bikube kure, kuko ubuto n'ubusore ari ubusa. Mbo, iri ni ijambo ry'Imana tugiye kuvuga mu minota mikeya cyane. Uyu ni umubwiriza Salomo wabyanditse, yari afite amagambo y'ubwenge nk'uko mubyumvise. Amagambo yavugaga yose yabaga ari nk'ubwenge, yagiraga abasore inama cyane, akababwira ati ni byiza koko muri abasore mugomba kwenjoyinga ubuto bwanyu, nibyo mugomba kunezerwa, atariko kandi mujye mubikora mu bwenge. Kubera ko hejuru ya byose hari Imana, kandi icyo yabwiraga abantu nuko yababwiraga ati hari umunsi w'urubanza. Hari umunsi w'urubanza uzabaho, bivuga ngo ibyo dukora byose muri iyi si tugomba kubikora tuzirikana ko hari umunsi w'urubanza. Ni ibintu bikomeye cyane. Ibi ni ibintu bikomeye cyane tugomba kujya tuzirikanaho buri gihe. Kuba kuri iyi si ntabwo tuhamara igihe kinini cyane nk'uko mubizi, kubera ko mu isi ntabwo ari iwacu. Iyi myaka tumara ku isi ntabwo ari myinshi cyane ugereranyije n'iyo tuzabaho ubuzima bw'iteka mu bwami bwo mu ijuru. Abarikoreye, abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, abantu b'Imana, abana b'Imana, murabizi ko igihe kinini tuzakibaho mu ijuru nyine, tuzaba ubuziraherezo turi kumwe na Yesu, turi kumwe n'Imana tunezerewe. Rero umubwiriza Salomo ikintu yakoraga, yagiraga abantu inama kandi akabagira inama nziza zituma babaho neza, zituma babaho imibereho myiza, zituma ubuzima bwabo bugenda neza bakiri no ku isi. Kandi koko nibyo, burya ugira amahirwe agira umugira inama. Muri iyi si dukeneye abajyanama beza batugira inama zubaka ubugingo bwacu, batugira inama zubaka imibereho yacu, inama zubaka ingo zacu kuba zifite, inama zubaka imibereho cyane cyane ku rubyiruko, urumva ko yabyitagaho cyane. Rero ndabikunda cyane, nkunda gusoma ibyo Salomo yanditse, nkunda gusoma imigani, burya habamo ubwenge bwinshi cyane. Nuko ubwo rero ahangaha icyo atubwiye yaravuga ati jya ukora neza ugifite uburyo. Niba hari ikintu kiza muri ubu buzima gituma tubaho neza imibereho myiza, ni ugukora ibyiza. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza kugira ngo tuyigenderemo, kandi imirimo myiza niyo izaduherekeza ubwo tuzaba tuvuye muri ubu buzima, ubwo tuzaba tuvuye muri uyu mubiri duhinduriwe ubuzima. Imirimo myiza twakoze tugihumeka niyo izaduherekeza. Aha rero umubwiriza yari arimo ahugura abantu muri rusange, ababwira ati kora ibyiza ugifite uburyo. Hari naho yavuga ati unyanyagize, emera unyanyagize rwose pe,
uhabashonje uhabakene ukora ibyiza urangwe n'urukundo kuko ni kimwe mu bituma ubaho ubuzima bwiza iyo urangwa n'urukundo ufite umutima mwiza wifuriza abantu ibyiza uhora unezerewe niba hari ikintu kivuna mu buzima n'ukwangana kurangwa n'umutima wangana biravuna biravuna kuko nta mahoro ufite urahangayika utekereza uwo wanga utekereza ibibi wamukorera ibyo bintu n'ibibi cyane biravuna ariko iyo nta muntu wanga abantu bose bifuriza ibyiza ugenda n'ijambo ry'Imana nkuko rivuga ijambo ry'Imana riravuga ngo mubabarane n'abababara murirane n'abarira mubabarane n'abababara noneho mwishimane n'abishima ijambo ry'Imana niko rivuga ibyo rero bituma tugira imibereho myiza kwishimana n'abishima kuko ntabwo twishimira igihe kimwe ntabwo abantu bagirira ibyiza rimwe ntabwo abantu bagirira ibirori umunsi umwe ntabwo abantu baba mu bihe bimwe kuko bamwe baba bari gushyingira banezerewe babyina abandi bari gushyingura murabizi isi niko imeze ariko hano ijambo ry'Imana icyo risobanura ngo twishimane n'abishima tubabarane n'abababara ubwo ni bwo buzima kuri iyi si kubera ko duca muri byinshi nubona n'umuntu anezerewe nubona umuntu yishimye nawe bijya bigushimisha cyane ko buriya nta kuguza ibyo yaba yaranyuzemo hari igihe kinini wenda aba yarabaye nkwarira atakira Imana asenga atakamba nta wenda ubizi ibyo yaciyemo ariko igihe niba kigeze akaba ageze mu gihe cyo kwishima no kunezerwa ishimane nawe niba kandi umuntu ari mu bibazo ari mu kaga mwumve mubwire amagambo mukomeza muhumuriza mwereke ko muri kumwe bifatanye nawe ubundi nibwo buzima bwa gikristo nuko twagombye kubaho nuko Imana idushaka ko duhagarara kwifatanya n'abari mu bibazo n'ubatererane uhereye kuri bene wanyu reka mbivuge gutyo kubera ko ijambo ry'Imana rirabidusaba tugomba gufasha duhereye kuwo munzu y'abizera duhereye ku bacu kuri bene wacu kubera ko ijambo ry'Imana yavuga ngo mu isi y'imperuka abantu bazaba bikunda badakunda n'ababo hari abantu badakunda n'ababo ariko ijambo ry'Imana ridusaba gukunda abacu mu miryango yacu kureba amwe ababaye tukabashyigikira uko Imana yadushoboza ubwo nibwo buzima gukora ibyiza tugifite uburyo akibanda ku rubyiruko cyane rero akavuga ati rubyiruko basore inkumi ni byiza ko mwishimira ubuto bwanyu ni byiza ko mwenjoyinga ubuzima ni byiza kubona urubyiruko rwishima ni byiza kubona urubyiruko rukora ibikorwa byo kunezerwa ni byiza pe ni ukuvuga ngo urubyiruko rwishimye natwe tugomba kwishima ariko akageza ubwo abakebura akavuga ati kwishima kwanyu ariko nanone kujye kugendana n'ubwenge ni ukuvuga ngo niwishima cyane ntugacumure niwishima cyane ntugakore ibyaha kubera ko inyuma hari urubanza Imana idusobanurire aha hantu kubera ko abantu barabyitiranya bakitiranya umunezero n'ibyaha cyaba ari ikibazo gikomeye cyane kumva ko ibyaha byagutera umunezero cyangwa se kumva ko ibyishimo Imana yaguhaye bikujyana mu byaha cyaba ari ikibazo gikomeye cyane ni ukuvuga rero ngo kwishima turabyemerewe kunezerwa turabyemerewe ni byiza cyane rwose ariko tujye tunezerwa mu buryo bwo kubahisha Imana tunezerwe twubaha Imana twishime twubaha Imana turi gushima Imana ibyo yakoze dushima Imana aho igeze gikora bitadutera kwishyira hejuru no kwirata bitadutera gukora ibyaha ujya ahangaha Imana idusobanurire rero Salomo yari umunyabwenge cyane yahuguye abantu kandi Salomo yakunzwe n'Imana cyane Imana imuhukire ubutu bw'abandi Imana imuha icyubahiro kiruta icy'abandi Imana imugirira neza imuha igikundiro Salomo yari afite igikundiro cyane ku buryo n'abantu bavaga imihanda yose bajya kureba ubwami bwe bajya kureba amagambo y'ubwenge akoresha abandi bami bikomangoma mpande enye z'isi bagahaguruka bakajya kureba ubwenge bwa Salomo ayo makuru murayazi bakagenda bamushyira impano nawe akabaha izindi mpano yari umukire cyane Salomo yari akunzwe
nukwa ngo iyo wagiraga amahirwe yo kumubona maso ku maso wabagugiza umugisha utangaje. Yari afite ubwiza yahawe n'Imana, yari afite kuvuga neza, yari afite guhugura, yakoresheje igihe cye neza. Hari umuririmbyi ujye uririmba ngo ntabwo nzi iminsi nzamara ku isi, ntabwo nzi igihe nshigaje kubaho, ahubwo atari ko iminsi yanjye naho yaba mike ntabwo nzayipfusha ubusa, naho yaba myinshi iminsi yanjye ntizapfusa. Rero iminsi ya Salomo nayo ntabwo yapfuye ubusa, yayikoresheje neza ahugura ubwoko bw'Imana, ahugura abantu muri rusange. Izo mpuguro ze na n'uyu munsi ziracyadufasha, izo mpuguro ze na n'uyu munsi ziri kuba ku bugingo bwacu. Rero icyo dusabwa ni ugukora ibyiza tugifite uburyo, icyo dusabwa ni ukugendera imbere y'Imana dukiranuka, icyo dusabwa ni ukubaho ubuzima bwiza bunejeje Imana, ubuzima butarimo ibyaha, ubuzima bwiza butarimo inzangano, ubuzima bwiza butarobanura abantu ku butoni, ubuzima bwiza bwiza bunejeje Imana, kubera ko Imana yaturemye mu ishusho yayo. Rero ijambo ry'Imana ni ikiri dusabye, gukora ibyiza tugifite uburyo, kumvira Imana tugifite uburyo, kumvira ijambo ry'Imana tugifite uburyo, mbese tukabaho ubuzima bunejeje Imana, n'abatubona bakifuza kubaho ubuzima nk'ubwo tubayeho, bakifuza kutwigana kubera ko turi abantu b'Imana, turi abana b'Imana, turi abakozi b'Imana. Ukaba icyitegererezo, Imana idushoboze, Imana idushoboze kuba icyitegererezo cy'abandi. Ntabwo biba byoroshye, turi inzandiko zisomwa na bose nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, ariko tugerageze bene data cyane, tugerageze mu rwawe ruhande, aho ndakunda cyane, mu rwawe ruhande ugerageze kubana n'abantu bose amahoro. Naho wagira abanzi n'abantu batagukunda, ibyo ngibyo bibaho rwose, ariko mu rwawe ruhande n'umutima wawe ntihakagire ikintu kibi kiba mu mutima wawe, ntihakabe kugambirira nabi, ntihakabe kuba wakwita umuntu nabi yakugiriye, ntihakabe kuba wahemuka, ntihakabe kuba wababaza umuntu woya. Mbere yo kugira ikintu ukora jya ubanza utekereze, mbere yo kugira ikintu uvuga ubanza utekereze, kugira ngo tubashe gukora ibyiza tugifite uburyo. Bene Data, Imana ibahe umugisha, mwakoze kuza mu nzu y'Imana, ijambo ry'Imana ribaryohere. N'abazarikurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV, namwe tubasabiye umugisha, namwe ijambo ry'Imana rijye ribaryohera. Ni ukuri turi mu rugendo, tujye tubwirana ibyururutse imitima, dufashanye, twishimane n'abishima, tubabarane n'abababara, niko ijambo ry'Imana ridusaba. Imana ibahe umugisha, reka dusenge. Mana turagushimye kuko ijambo ryiza utubwiye, iri ni ijambo ridukanguriye gukora ibyiza tuyifite uburyo, gukora ibyiza tugihumeka, gukora imirimo Mana waturemeye ubidushoboze. Mwuka Wera tuyobore, Mwuka Wera tumwumvire, tubashe kugenda nk'uko Imana ishaka, tubashe gukora ibyiza, tubashe kurangwa n'urukundo. Urakoze Mana yacu, ijambo ryawe rishore imizi mu mitima yacu, abazaryumva bazafashwe naryo, kandi icyubahiro kizaba icyo bihe byose, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera.